Yitwa Sibo Bugingo Athanase, afite imyaka 32, yakoraga muri Wasake, avuka mu karere ka Nyaruguru, umurenge wa Muganza, akagari ka Samiyonga, umudugudu wa Murambi, ntihavuka ntihakomoka. Byabaye ejo hagati ya saa moya n'igice na saa moya na 50. Amakuru dukesha aba bari kumwe ni uko bari bavuye ku kabari gufata agacupa bisanzwe, ariko batanywa inzoga nyinshi, azamuka kuri ghetto y'ahantu hacumbitswe bakoranaga witwa Niyonkuru Eric. Abari batetse inyama rero bisanzwe, no ku ruhande bateka imvange y'ibitoki n'ibirayi. Inyama rero ngo agifata inyama arayimira ihita imuhagama, bahita bamujyana ku kigo nderabuzima cya Giheke, abaganga bamukora ubutabazi bw'ibanze biranga, bahita bitabaza ya hopitale ya Gihundwe. Ambulance ihageze, maze ko ikihagera ahita yitaba Imana, ntacyo nta n'uburwayi yari afite, no kuba amaso ni mutuka. N'abakangurira ko umuntu aba afite ikibazo cy'uburwayi runaka yakwiye kuba yivuza hakiri kare, kubera ko nyine tutaba tuzi impamvu yabiteye byose, umuntu aba akwiye kwivuza hakiri kare. Umurambo warayigejejwe na ribu kuri hopitali ya Gihundwe, niho waraye mu gihe tukaba dutegereje ko umuryango uri buze. Aho umuryango we batangiye kuhagera rero ngo hafatwe icyemezo bafatanyije n'ubuyobozi bwa Wasake. Aba baturage bashimira leta yabubakiye uyu muhanda, nyamara ngo inzira z'amazi ntago zapfundikiwe neza ku buryo imvura iguye amazi akamanuka ajya mu nzu yabo akazisatira, ku buryo hari amwe yenda gusenyuka. Ikindi kandi ngo iyo abana baje guhaha kubera kwizira urura zidapfundikiye ngo hari abagwamo, bigatuma bamwe bavamo bafite ibisebe. Naho bawukoreye uko twari twiteguye ko bazadukorera iyi ruhurura, twari tuzi ko azayikora, yarangiza kuyikora akanasasaho aya madirede abantu bambukiraho binjira mu mazu. Komisiyo y'akarere yije ayemerera ko azabikora, ariko iyo bamaze kugenda mu by'ukuri ntabwo abikora. Namwe murabireba ko yagiye agenda ashyiraho utuntu tubiri twinjira mu mazu, tubiri twinjira mu mazu. Kandi ibi byobo abantu bavuye kuduhahira mu mazu kenshi nk'abana, urabona iki cyobo ntibagisimbuka iki gifurege bagwamo, ugasanga bakobaguritse. Hano hantu abanyeshuri mu gitondo baba hari bategereje imodoka zibajyana ku mashuri, ugasanga abana bahavunikiye. Biri kuyishyira mu kaga kuko ndacyafite n'abana batoya, urabona n'ubu bashobora kudogeramo. Kandi ku amazi imvura igwa uko imyaka igenda ishira mu bihembwe by'igihe cy'imvura mu biza, hagenda hacukumbuka. Urabona nk'uyu murima wo hakurya si n'uwanjye, hano nyine amazi anyara hakurya si iwanjye, ariko nk'uriya muntu nawe urabona ari mu kaga. Niba amazi atupa gutya nk'isumo aragenda agacukumbura, ejo uzabona haridutse byageze ku marembo y'uriya muntu. Nanjye hano haruguru inzu yamanutse yaguyemo hepfo. Ntabwo amazi nayo ntabwo yakorewe neza, kuko ntabwo badushyiriyeho turiya tuntuza twambukiraho abagenzi binjira mu nzu neza. Urabona ko naho hakiri ikibazo. Oya, amazi urabona ko n'ubundi yagombaga guherekeza amazi ruhururu akamenepfo mu kivu. Urumva ko hakiri ikibazo. Ntago byahageze. Impungenge kubera ko ari kugenda yinjira mu mirima no mu nzu z'abantu. Icyifuzo cy'abaturage ni uko bapfundikiriza ruhurura ku buryo burambye. Kuri iyi ruhurura ikintu twifuza ni uko yadushyiriraho ibintu ibi ngibi by'amadiredi bibambukiraho, agasasa kuva haruguru kugera hano aha ngaha aho yari yemereye n'ubundi komisiyo bwa mbere. Ikindi hano hepfo akatwubakira aho amazi ameneka nyine ukabona ko ayafashe pe, akayamena hepfo mu buryo burambye atari ibintu byo kwikiza. Ejo n'ubundi ugasanga ibintu birongeye biraritaguritse birasenyaguritse. Tukaba twasaba nyine ubuyobozi bw'akarere ko mu by'ukuri ikibazo cyacu bwakitaho, ukadufasha uyu mugabo uyu Mushinwa akadukorera ibyaba yasezwe. Twasabaga ubufasha kugira ngo ayo mazi ya ruhururu ye gukomeza asenyera abantu. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Muhayezu Joseph Desire avuga ko iki kibazo bakizi, ariko ngo basabye ikigo cyakoze uyu muhanda kugaruka bakareba ibibazo bihasigaye bakabikemura kugira ngo umuturage akomeze guhora ku isonga.
twasabye abantu ba mission de controle nabo batura muhanda ko bagaruka kugira ngo bagire bagire kuri muhanda utembere ibazo bishobora kuba bigihari kugira ngo ibishobora kuba byakemuka bikemurwe naranho barasuye harimo abavuga ko amazi ashobora kuba abangiriza ariko ubwo nabo barasuye kugira ngo bongere barebe ikibazo gihari ariko icyo bambwiye cyo nuko ari uwo amazi aruhukira ashobora kuba gusenyera banze ko bazamwisukurupia ubwo yabandi ho na amazi aruhukira ariko byakurwa nuko abantu bagomba gutera ibitashoboka bakarwanya isuri muri gahunda turimo yo kurwanya isuri no kugerageza gufata amazi aho bishoboka kubera yuko nicyo gisubizo kirambye tubyo rero barabirebye katurebe raporo wenda icyo banzuye atiti na karere na bakoze kuri muhanda ariko ni ibazo dukurikirana hafi nk'ubuyobozi kugira ngo aho tubona umuturage ashobora kuba yajya mu kaga agirwa inama yo kuhava cyangwa se nimba afite ubushobozi nimba n'ubushobozi cyangwa se nimba icyakorwa gikorwe mu buryo bwihuse. Uyu muhanda abaturage bavuga ko bakuye mu bwigunge ariko ngo hatagize igikorwa aya mazi aturuka muri uyu muhanda yabasiga ku gasi. Akiman Ernest, BTN TV mu karere ka Nyamasheke. Ubungubu mvuye kwa muganga gukoza abiri hasigaye manda birarwaye. Aba ni bamwe baturage umurenge wa Rugarika ho mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo bagaragaza ko bugarijwe n'uburwayi bw'amenyo. Bavuga ko kuba bahinga bagafumbiza ifumbire mvaruganda ngo ibyo bijeje barya bishobora kuba ariyo ntandaro y'ubwo burwayi bw'amenyo. Ibibazo cy'indwara y'amenyo ngira ngo ni ibiryo turya hari ibyo birimo nk'amafumbire cyangwa se nimba hari ikindi kintu kibitera ntabwo tubizi. Iyo amenyo ararwaye ku bantu benshi n'abo mbona bayarwara njye narayarwaye. Ubu ngubu mvuye kwa muganga gukoza abiri hasigaye manda birarwaye. Impungenge ni uko atangiye gukuka hakiri kare kandi akarwara umuntu aba yayakoreye n'isuku. Imbogamizi rero kubera ko abantu bakunda kuyarwara kandi twanagerageje isuku bishobora kuba bituruka mu byo turya. Wenda hazakorwa nk'ubushakashatsi bakatugira inama icyo twakwirinda kugira ngo amenyo yo gukomeza kurwara. Yego, benshi barayarwara cyane n'abana bato cyane. Nyine ni gukora isuku ukayikora isuku amenyo. Urumva nyine ibiryo turya biba byafumbijwe nyine ifumbire urumva se nyine atari uko nguko nyine amenyo bararwara cyane. Nakora nyine ubuvugizi niba ikibazo giterwa nyine niyo fumbire ngo nyine akuka ariko bamwe muri bagenzi banjye ngo barayakutse. Kuri izi mbogamizi zigaragazwa n'abaturage inzobere mu by'ubuzima ku murongo wa telefone twavuganye na Dr. Olivier Tuyizere umuganga w'amenyo atubwira ko kurya ibyafumbijwe ifumbire mvaruganda ku bitatera uburwayi bw'amenyo ahubwo asobanura icyaba intandaro. Tutavuze ngo ifumbire mvaruganda hari indwara z'amenyo imwe n'izindi ndwara zose zo mu kanwa zitatubyite gutyo kuko ntabwo amenyo aba ari yonyine hari n'ibindi bice by'umubiri biba biri kumwe mu kanwa. Ni indwara zishobora kubaho ibyo turya bishobora kubigiraho uruhare hiyongereho urundi ruhurirane rw'ibintu runaka bishobora guhura bigatera izo ndwara ibyo twita risk factors. Imwe mu ndwara zo mu kanwa nyinshi zihuje ibyo bintu bishobora guhura bikaba byatera izo ndwara. Icya mbere indwara zo mu kanwa nyinshi tugira mu bwandu zituruka ubwandu buterwa n'udukoko tumwe na tumwe tuba turi mu kanwa. Mu kanwa kacu habamo udukoko twinshi dutandukanye dushobora kwihuza n'ibindi bintu bikaba byatera indwara zo mu kanwa. Bimwe muri ibyo byihuza n'utwo dukoko harimo ibyo turya nk'uko twabivuze cyane byiganje ku masukari cyane ibiryo byiganje ku masukari ariko bishobora kugira ibisigazwa by'ibiryo ku mwuru ry'ibiryo iyo utakoze isuku neza bisigazwa bisigara. Twa dukoko two mu kanwa turabyifashisha mu gushaka natwo uko tubaho kuko natwo ni ibinyabuzima tukaba twabyara ibindi binyabutabire byangiza ibice bimwe byo mu kanwa. Bimwe muri ibyo harimo amasukari tuvuge niba uriye nko akeke biswi ibyo ni nk'ibintu birimo amasukari ariko bifata no mu kanwa ku menyo bikaba sigara. Iyo udakoze isuku ngo ibyo bice ubikureho byiba byasigayeho twa dukoko mu kubirya natwo dushaka kubaho tubyazamo aside iyo aside ikagenda ikangiza amenyo n'ibindi bice byo mu kanwa bikaba byakwihuza nanone n'ibindi binyabutabire biba nko mu macandwe bigatera indwara. Ku giti cyanjye rero tugendeye no ku bumenyi tuba twarafashe mu mashuri aribwo siyanse kuvuga ngo ifumbire mvaruganda igira uruhare mu gutera indwara zo mu kanwa
ntabwo byaba ari byo. Dr. Olivier akomeza avuga ko bitagaragara yuko ibihingwa byakomotse kuri iyo fumbire cyangwa se abaturage batarumva hari ubushakashatsi bwakozwe ngo bubereke yuko ibihingwa byatereshejwe iyo fumbire byangiza umubiri. Ibyo ngibyo aba ari amakuru y'ibihuha. Inama twabagira ni igihe cyose umuntu yumvise impinduka ku mubiri agana kwa muganga, muganga aramufasha akamusobanura, akaba yamusobanurira icyateye iyo ndwara, akamusobanura ndetse n'uburyo bwo kuyirinda. Naho mu bukangurambaga butandukanye mu kwirinda indwara zo mu kanwa bukorwa n'ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, bagaragaza ko koza kenshi gashoboka mu kanwa nyuma y'amafunguro ngo biri mu bikumira uburwayi bwibasira mu kanwa. Javier Kamanzi, BTN TV, Muntara Majyepfo. Wamuhora ubuvugizi bwose mu mpakigwe muntu akambere mungire kuri perezida wa repubulika kuko arenganura benshi batishoboye, nanjye abayandenganura rwose fatanye n'amadama bandenganura basubize mu buzima bwiza nk'ubw'abanyarwanda. Ni nyuma y'inkuru BTN TV twabagejeho umukecuru witwa Kayenzi Atanaziya utuye mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Mugano mu kagari ka Sovu watabazaga, avuga ko umwana we yibyariye akomeje kumwangaza amutwarira imitungo ye. Ifite umutungo gwarawunyaka wunyatse rero akajya kwa midugudu, nagera kwa midugudu ariko midugudu umwe yaracitse, uriho ubu ngubu ntacyo muvugaho, urumva ibintu byose nyine. Ubwo rero akavuga ati wose wavugisha iki, wavuga kubera iki, wavuga ufite iki? Noneho bafitemo n'umugabo w'umwarimu wigisha amashuri makuru n'umwamushyize imbere abana, undi w'umusekerete bamaze gutana wari umusekerete kuko ahora yumvanyizaniramo abagabo kandi afite iwe. Ubu bafitemo umugabo w'umwarimu wigisha amashuri makuru. Yewe sinzi kwandika, sinzi no gusoma. Noneho hari igihe kigeze kugera bakajya babarura ubutaka, babarura. Noneho babarura rero umwana urabizi umwana we ntacyo wamuhisha, niwe wagenda bakabaruza akazana impapuro ati bika, nkabika koko. Noneho bigezeho rero aho nazishyize ati esuzi bika henda kuko ntiwahisha umwana aho bika, noneho azikuramo rero arazijyana. Noneho ubwo tuburanye rero ngiye kuzireba ndazibura, nzibuze rero tujya kwa mudugudu. Ariko nga byinshi naho nagiye kubitsa n'imyaka yagiye ayitera akayikurayo akajyana mudugudu wacitse, hariho nabikije imyaka ajyana mudugudu. Akomeza agaragaza ko inzego zitandukanye zizi iby'iki kibazo ndetse agasaba ko yakagombye kuba yarenganurwa akareka kwangazwa. Ariko nayo nabimugejejeho njyane nayo kabiri ndamubura nyine, iwe niho nagiyeho kabiri mubura korera ku gikongoro. Ahubwo igihe perezida yageze kuza ku gikongoro nabwo nigeze kujyayo. Noneho najya guhaguruka bati uhagurutse baramufunga. Noneho ndavuga intu yenda wazandanya nk'ahandi azaza vuba, rwose mukankora ubuvugizi nkamusangayo wenda nkamutakambira we. Ni mu gihe kuri ubu kuri iki kibazo twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Mugano ariwe Muhirwa Elias Imaze, avuga yuko kuri ubu nk'ubuyobozi bagiye kuba bafasha uyu mubyeyi akagana inkiko, gusa anagaragaza ko nta cyizere aha uyu mubyeyi ko ashobora kuba yaboneye imitungo nk'uko yabidutangarije. Yari akwiye ko kuba mu murenge wa Mugano mu kagari ka Tovu umudugudu wa Kigarama, hanyuma rero akabana n'umukobwa wiwe witwa Ugiwabo Valerie, niwe babanaga. Yaje kuza rero kugura ubutaka ndetse nta n'icyizere njye mpamye ko ashobora kuzanatsinda, kuko none se nimba yarasinye ubwo ku rupapuro rw'ubugure k'umukobwa waguze ubutaka, azavuga ko uwo mukobwa waguze ubutaka bwahindukira kubyo gute? Nyine natwe yatubwiye yuko ari ibintu yari yagurishije akagura ubwo butaka, ariko natwe niyo makuru twakuye behind the scene nuko bishobora kuba ari nabyo ibyo uwo mukecuru avuga, ariko bakaba yari afite abandi bana batumvikanaga, akaba yashatse kubahisha umutungo. Niko abaturage bundi banatubwiye. Ubwo twongeraga gutegura inkuru twagerageje kuvugisha umwana w'uyu mubyeyi ntibyadushobokera, gusa ukurikije ibivugwa n'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mugano nta cyizere wagira yuko uyu mubyeyi azarekeraho kubunza akaragwa. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.